Норик, а не Бакук. Ты как уракарвы на грингом каков? Муракуза. О, пошел камберу ханди. Кури кончур мук. Дерево на зуку дем каза кудиранго. Бизи бри мус трею котка обдязи мусара тугани. Чё за кирега тянь на вы трею котка дичему? Ako na gushora kunyumva mu gihe utampaye umwanya kugira ngo nanjye mbashe kugusobanura ikindi ku mutima kukumva Félicitations ngiye kujya ku mwana wa kabiri please mbabaye ndakwinginze mbabarira untege amatwi basi amasegonda make yo kugusobanura ikindi ku mutima ikintu ngutega amatwi ni iki koko nk'uri umuntu wanjye aratwite agiye kubyara inda ni wowe wayimuteye Iyo mwabikoreye nibyo mwakoraga ibyo ntago bindeba. Wa wambari du ah ni izina ry'Imana nshekere ijosi. Shiru wampaye amasegonda make ya please wampaye amasegonda make gusobanura. I'm going to go to the house. Ubu nagucho nkagereye ko urumva icyo nagikora ubu naba ngiye gukoreye ngikwa ndavura kana kangana kuri nge ndagira ngo byose nta kintu kimwe ntakubwira nakubwiye kuri kwanjye kana kana karankunze kanyishinza ndabikubwira ngegeza kumwinda nk'umuntu umugabo mugendera kuri kandwari indege ndabyirengagiza ndakareka none se ukoresha kuba kugira umwana nagiye kuryama n'imbuhe buryo ntabwo byavamo rwose ahubwo ndagira ngo ngiye nkwisaba ikintu kimwe mbabarira ntega amatwi kandi unyumve neza waretse kugenda ukaza ukanyumva kubera wampaye umwanya uravuga ko ngo namurebaga nkamureba cyane nkagira gute kumureba nta kindi abikoreraga ega ngiye abana nkabariya ndabazi abana bameze kuriya ushobora kumwanga ejo agahita yiyahura hanyuma yiyahuye si ngiye nawe bahita bafunga niyo mpamvu nakomeza kukurwana intambara y'umuntu w'umugabo nibyo ntabwo uri kukubeshya sibyo ikintu nagomba gukora nubwo uri kuvuga ngo nakomeza kumureba buri kanya nkamureba nkamwitegereza ngo kubirwa ibyo ari byo ibyo byo kumureba nagomba kumara kugira ngo tumve yuko mwanga kimwe nanga we akaba ikite kitubaho ni kunyumva ariko rwose mbabare ntabwo ngiye ntabwo nabona waretse kuza kugenda ko waretse tukavugana ko nuko mbabare mbamubwire mbabare ntabwo nigeze gusa ngiye ngira ikintu mbaza bambere na kimwe niba ari nako yakubwiye yarambiye ari kungerekaho rwose uyu munsi namaze gufata decision ndagenda kugenda uzana uri abambi festival natwite ariko bambi nta kintu tugiye dukora ni murangiza mu bane hano ibyo mbese gatubigenda ibindi byinshi byemo kungerekaho nta kintu nigize imbaza abantu cyari ntabwo nkubeshye ntabwo nkubeshye ndagukunda urabizi nibuze ko nkubeshye muhamagare bambaza hangana njya binshinje anshinje ko ari kintu nigize mubaza ariko mbabarira inyumve warambabaje uratinyuka gufata umwana ungana kuri ukamusambanya ufite imyaka ingana kuri ako koko kabaho indaya gusa ariko se wambari akose kunyita indaya ntabyo nigeze nkora mbabara rwose unyumve neza ntacyo nigeze nkora na n'uriya mwana ariko uzi ko nshobora kujya gukurega wowe ariko si uko kujya kuneza abayobozi uratinyuka ugasambanya umwana ungana kuri ufite iriya myaka koko nta nubwo ugira ubwoba yuko bashobora no kugufunga none se nyine reka njye kuba waretse kugenda ariko ibyo ikintu byabizi urabizi uzi ko ushobora kumfunga imyaka 25 bamara gusambanya umwana utagize imyaka y'ubukure niba bashaka bagufunga ubundi se umugabo bamfunga bamfunga n'umugabo wawe bamfunga umugabo wanjye se wambabariye wambabariye koko se wambabariye ubu iwacu igisebo cyabaye igisebo narabahemukiye bampaye umwana kugira ngo murere mwiteho nka mukuru we ndangije avi wanjye atwite kubera wowe gusa busambanye bubi ariko si busambanye buva he wananiwe kwihangana koko ntabwo ari igihe umusambanyije
ndakwinginze ndagenda ndagira ngo mbikubwire ubiyumve ah do nshika ijosi nshika akaboko nshika amaguru nshika iry'abagabo nshika irya kuvanya iwanyu ntabwo nigeze ngiye nsambanyura umwana w'umukobwa urambwiza ukuri tureke ibintu by'imikino waryamanye nabo cyangwa ntabwo mwaryamanye baseka mfukame ngusabye imbabazi nshiye bugufi imbere y'umwana wanjye nawe ariko mbabare ubu nabaye ikiro ry'imigani mama na papa barandakariye ngo bampaye umwana kugira ngo murere ndangije ntuma agira uburara gusa atwara inda uyu munsi urambwiza ukuri ntabwo nize ndyamana n'umwana w'umukobwa ntabyo nakoze yimbeshyera yingerekaho imitwaro iri mu kumbeshyera hanyuma iranda twite mwararyamanye cyangwa ntabwo mwaryamanye ariko si uko kurya nkubwira iki koko ahubwo njye mfite icyo kibazo nshaka kubaza sheri kuko umbwije ukuri bambara atwite cyangwa ahubwo uragira ngo nyumve uri mukumbe mwajya gusamba nese uzi ko atazatwita nibyo urinda kumbaza ariko z'ikindi bambi ashobora kuba yarakubaganaga wibeshyira muri umuntu wanjye bambi nta n'agahungu bigeze bakundana kamwe mu simba imenye ntacyo bigeze amisha nka mukuru urumva uzi ko ngo ngiye nshobora kujya guhamagara na polisi kuko abivuga ibyo ntiwabiretse kwe bireke banze untege amatwi niba koko bambi baretse niba bambi rwose atarigeze kubagana ibyo ndabyumva biranashobora ko bambi ashobora kuba yaragiye nk'umuri dushe mvuyemo hanyuma yamara kuhogera agahita asama cyangwa se hari ikindi icyo cyo kandi cy'ikintu ashoboka cyane ngira ngo gifite ubuhamya bwinshi ashobora no kwihanaguza isume nayo nihanaguje hanyuma yanize nabwo akaba yasama icyo cyo ngifitiye ubuhamya ahantu hose yuko umuntu ashobora gusama kubera kubera intuza isume ntabwo ari uwambere bituma by'inganara aho mutanira no kugira ibintu by'amanyanga muzana ku ruhande ariko se amanyanga avuye he ubu iwacu nabaye ikiriro ry'imigani mama yandagije umwana aho kugira ngo mufate murere nk'umubyeyi none umwana agiye ameze kuriya urambwiza ukuri ni ukuri kwimana mwararyamanye cyangwa ntabwo mwaryamanye njye nicyo kintu cyonyine nshaka kumenya ah do ndarahiye do sinakwiye ngo ncike simvuge ndahiriye ndahiye purigatori ndahiye mu ijuru ndahiye ahantu hose urambwiza ukuri niba mwararyamanye cyangwa mutararyamanye cyangwa njye nimpamagare polisi baze bafate n'ibizamini niba bari buduhe ubundi igisubizo ko bya polisi uyu mbabonye ko si bya polisi kandi bije mu bitekwe nweze kuri kubihakana reka baze n'ibizamini bapime hanyuma ibyo ngibyo nibwo bari bwanditse kudusobanurira ukuri aho kuri ibintu bya polisi bahagaze ibintu bya polisi urizana na polisi bamfunze bya polisi mvuze se ko mutaryamanye nacyo reka njye kubizana njye nibwo mfata icyemezo ndeka mbabarira singukunda uri kuri stress ashari urambwiza ukuri cyangwa ntabwo umbwiza ukuri nicyo kintu ushaka cyonyine nanjye njye kubwiza ukuri si byo kandi njye kukubwira ariko nanjye nshira bugufi urankunda nanjye nimubwize ukuri uranyuka fa nibyo by'ukundo hano se nyine wagiye kuryamana n'abambi se utazi ko ndumukorera bambi twararyamanye ariko twabikoze rimwe ryonyine ntabwo nzi ko bambi yasama rimwe museka bamba bari yesu mbabari mbabari mbiswa ntibyo gufata kuri bambi Bambi. Bambi.